Rimwe ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo bene data nshuti zanjye, abo tubana mu bihe byo gusenga buri munsi buri gitondo muri nibature, aho uherereye hose, abo turi kumwe hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, abari ku migabane itandukanye y'isi, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Iki gitondo Imana ikurebe neza, ikunezeze, uyu munsi uba umunsi udasanzwe ku buzima bwawe. Imana yibuke gusenga kwawe, Imana yibuke amaturo yawe, Imana yibuke ibikorwa byawe wagiye ukora uvuga ngo Mana nanjye uzanyibuke, Imana ikwibuka igihe nk'iki. Nagusuhuzaga rero muri iki gitondo muri kumwe na Bishop Leonira, umushumba w'itorero Lion Mountain Church mu Rwanda. Tubanje Imana hose muri byose, tubanje Imana yacu, tubanje Imana ku babisha bacu, Imana ihatugerere irwane inkundura. Tubanje Imana, izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Tubanje Imana imurikire intambwe z'ibirenge byawe. Tubanje Imana iguhishe, Imana ihagarare hagati yawe n'ababisha bawe. Imana ikurinde ikurengere, Imana ikugire neza, Imana yigaragaze mu by'imirimo y'amaboko yawe, Imana yigaragaze ku bana bawe. Muri iki gihe ababyeyi bafite precious school fees, ariko Imana ica inzira. Babyeyi, Imana ibahe school fees z'abana banyu, Imana ibagirire neza, ibikoresho byose biboneke. Imana ica inzira utazi ibarimo inyura, kuko izo wari utegereje ko icamo ntabwo ari zo yacamo, kuko ntabwo ari umwana w'umuntu nkawe. Imana yitamure yigaragaze. Navugaga ngo mubone Imana mu izina rya Yesu Kristo. Munyemerere dusubire muri ijambo ry'Imana ryo twagiye tuganiraho muri iki cyumweru, rigira riti umunyamumaro mu gihe cyawe. Umunyamumaro, biragukwiriye kuba umunyamumaro, biragukwiriye gukora ibyiza, biragukwiriye kugirira neza abantu, biragukwiriye kuva mu bibi ukareka ibyaha, ukava mu binyoma, ukava mu by'ubugoryi. Biragukwiriye rwose, biragukwiriye ko wanga akarengane, ukanga kurenganya abantu, ndetse ukaba uw'umumaro aho uri, aho ngaho, aho ufite ijambo, ukagirira neza abantu bakajya baza. Ndavuga abayobozi baba muri za institution zitandukanye, abantu bahagera barushye bakaruhuka, bakagenda bahimbaza izina ry'Imana yacu, Uwiteka agahabwa icyubahiro. Biragukwiriye rwose, biragukwiriye kugendera mu murongo mwiza, umurongo wo gukora ibyo gukiranuka. Biragukwiriye wowe ushaka kuba uw'umunyamumaro mu gihe cyawe, biragukwiriye kugira ibikuranga byiza, ukagira indangagaciro za gikristo, ukagira indangagaciro zituma uhinduka icyitegererezo cyiza. Biragukwiriye ko muri ibyo bikuranga byiza uhita uba uwo kwifuzwa, umuntu wese akumva yakifuza kumera nkawe, akifuza gukora ibyiza ukora. Imana ishimwe cyane. Nakubwiraga ngo ba umunyamumaro mu gihe cyawe, ejo ntago uhazi. Ahubwo nimba uri umusore, umunyamumaro mu busore bwawe, nimba uri umukobwa, umunyamumaro mu bukumi bwawe, niba uri umugabo, umunyamumaro muri ubwo bujigija bwawe, muri uko kuntu uyoboye urugo. Wa mubyeyi we, uba umunyamumaro mu bana wabyaye, ba umunyamumaro rwose, uba icyitegererezo cyiza. Imana ishimwe. Nakubwiraga ngo rero nyemerera aka kamwanya wumve ubushatse, wumve ugiriza ishyaka ryo gukora ibyatuma uba umunyamumaro rwose, mu buryo bumwe ndetse n'ubundi, mu byo ukora n'ibyo uvuga, mu byo ugambirira n'ibyo ujyamo, ube umunyamumaro. Aho uba muri bizinesi, mu kazi, jya uharanira kuba umunyamumaro. Reka twihuse dusome ijambo ry'Imana. Umubwiriza, igitabo cy'umubwiriza, ibice 5, turasoma umurongo wa 17, turaza gusoma umurongo, turaza gusoma ni umurongo wa 17. Bigaragara ko ari umurongo wari usigaye ku bice 4, ariko turaza
no gusoma muri ibyo bice bitanu umurongo wa gatandatu. Dusome uriya murongo twumve umurongo wa mbere. Turasoma ibice bitanu umurongo wa mbere, twumve icyo Imana ivugana natwe muri iki gitondo, hanyuma turasimbuka umurongo wa mbere tujye ku wa gatandatu twihuse. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana riravuze ngo ntukihutire kubumbura akanwa kawe, kandi ntugakundire umutima wawe kugira ishyushyu ryo kugira icyo uvugira imbere y'Imana, kuko Imana iri mu ijuru nawe ukaba uri mu isi. Nuko rero amagambo yawe ajya aba make. Gatandatu haravuze ngo nk'uko mu nzozi nyinshi harimo ibitagira umumaro byinshi, no mu magambo menshi niko bimeze. Ariko woweho ujye wubaha Imana, izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Uyu mubwiriza atugiriye inama, aratubwiye ngo ntukihutire kubumbura akanwa kawe, kandi ntugakundire umutima wawe kugira ishyushyu ryo kugira icyo uvugira imbere y'Imana, kuko Imana iri mu ijuru nawe ukaba uri hano mu isi. Imana itugire neza. Nuko rero amagambo yawe ajya aba make. Buriya ijambo ry'Imana ni indorerwamo twireberamo. Iyo umuntu agira amagambo menshi biragoranye ko yaba umunyamumaro, kuko mu magambo menshi uzashiduka wabeshye, mu magambo menshi uzashiduka wabeshyeye abantu, mu magambo menshi uzashiduka wiramije wihimbaje, mu magambo menshi yewe uzatandukira rwose. Ijambo ry'Imana rero rirakubwiye ngo amagambo yawe ajya aba make. Musore mukobwa, reka nkubwire amagambo yawe ajya aba make. Mubyeyi we, amagambo yawe yagabanye abe make. Wa mupapa we, ni byiza rwose gutarama ukaganiriza abantu bakanezerwa, ariko nakubwira ngo unyungurure ibyo uvuga. Amagambo yawe nawe abe make. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ijambo ryakomeje ritubwira ngo nk'uko mu nzozi nyinshi harimo ibitagira umumaro byinshi, no mu magambo menshi niko bimeze. Ijambo ry'Imana rivuze yuko mu magambo menshi habamo ibintu byinshi bitagira umumaro, kandi koko ni ukuri. Ntabwo wafata umwanya ngo utangire nka saa moya za nimugoroba uvuga ujye kugeza saa tatu habuzemo ibitagira umumaro wavuze. Babyita ngo ni uguhuragura amagambo. Uba wageza ugahuragura amagambo utari kuvuga ibintu bifitiye abantu umumaro. Rero biragukwiye ngo amagambo yawe abe make. Niba ushaka kuba umunyamumaro mu gihe cyawe, ukaba icyitegererezo, amagambo yawe abe make. Ujye uvuga ijambo watekerejeho, uvuga ijambo wasubiramo, uvuga ijambo wayungurure ye. Nibiba na ngombwa wicecekere. Si ngombwa yuko uvuga, si ngombwa, nta muntu wagutumye kujya uvuga amagambo menshi. Ngo amagambo yawe abe make, kuko abantu bose si abanyamakuru. Abantu bose ntabwo bashinzwe rwose gutanga ibiganiro. Nibiba ngombwa ujye wicecekera, wicecekere, kuko ijambo ryawe rirakubwiye. Ijambo ry'Imana rivuze ku buzima bwawe ngo amagambo yawe ajya aba make. Amagambo yawe aba make, ibyo uvuga bibe bike. Ibiganiro byawe uvuge ibintu bizima, ariko amagambo yawe abe make, kuko ijambo ryavuze ngo amagambo menshi habamo ibitagira umumaro. Habamo ibitagira umumaro byinshi. Muri ayo magambo yawe wikontoreye ukareba ibyo uvuga. Ese hari ikiganiro cy'iterambere waba uvuga gituma abantu bashishikarira gukora ibibateza imbere? Ese mu biganiro uvuga harimo ingingo ishishikariza abantu kureka iby'ibyaha n'iby'isoni nke? Ese mu biganiro byawe mbwira ibyo uvuga byatuma izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro.
ntabwo nzi amagambo uvuga akamara umwanya muremure abantu bakayumva, akamaro, ibigira umumaro bakuramo bingana iki. Imana idusange. Hanyuma ijambo riravuze ngo ariko woweho ujye wubaha Imana. Ikigukwiriye ni ukubaha Imana. Woweho wubaha Imana, ube umunyamumaro mu gihe cyawe, wubaha Imana. Ujye ugendera mu mategeko 10 y'Imana, wubaha Imana rwose, ugende wigengesereye, ugende uciye bugufi imbere y'izina ry'Imana yacu, uce bugufi imbere y'Uwiteka Imana Nyiringabo, Imana Nyirubushobozi, Imana yaremye ijuru n'isi. Ujye ugenda uciye bugufi, wicecekere, wubaha Imana, amagambo yawe abe make. Shalom shalom, muhahe muronke, Imana ibagirire neza, urukundo rwa Yesu Kristo rubagote. Shalom.